Reka muve mu nzira. Si mutipe. Arambwira ati: "Buriya njyewe nageze mu rugo, niyo naba nkubita ari umukobwa, ariko niyo naba nkubita, ariko umugabo None ahangaha Nyambo n'umugabo we bakoze ubukwe, bakoze ubukwe, bakoze umurenge. Nk'uko Kabose nari nabibabwiye, ibi bintu ni byiza. Nk'uko mubibona, Bwiza, umuhanzi Bwiza, niwe marraine muri ubu bukwe, ariko nta telefone zemewe, nditsimbye ahantu. Yambaye ko asa neza Nyambo, ndetse umugabo we Richard, ubona ko basa neza rwose. Yitwa Bwiza niwe. Nawe rero ari mu bitabiriye ubukwe bwa Nyambo Jessica na Richard. Imodoka wajemo niyo Mitsu niyo wajemo, ni nziza. Uwo Mitsutsu mu Imodoka yaje gikoko mwayibonye. cy'imodoka. Giteye ubwoba, gitera imirwi, turakigurishiriza mu biryo mu kanya. Feridini wa Clapton Kibonke amaze kugera mu bukwe bwa Nyambo. Ni mu bijyanye n'iki? Uje mu biki? Nje kwibaruza mu by'irangamuntu. Irangamimerere. Irangamuntu. Ko muri hano se? Watubwiye kuje. Yego se?